Besura one sozi miza Rabizi kuduja gahinda Ariku yomusi naje kuboza Rabizi kwa wanje wahashize Ariko sini yeze muzinu kwa Iteka zanya za kubimuka Urabizi kwa raba zira nenge Genocide yaragushegeshe amaraso yaba warameneka imfubyi nshike n'abapfakazi ibikomere biracyari ku mutima tuzakomeza tubahumurize tuzajya tubarinda kwiheba kubaba hafi cyangwa se kubafasha ndahamya yuko ari cyo twasigariye uraho nyarusange mbese uraho misozi myiza Rabizi kwa duja gahinda Ariku yomusi naje kuboza Rabizi kwa wanje wahashize Ariko sini yeze muzinu kwa Iteka zanya za kubimuka Urabizi kwa raba zira nenge Iyo ndebye imisozi ya mwaka Mwaka ubu twita Nyarusange Intimba numva inyuze uyu mutima Uribuka kera imwaka Tukiri twese ntaho utazwa none mbega iwacu ko habaye kuva 5 n'9 ababisha bahindanyije umwaka ihindura isura amaraso menshi ameneka iwacu none mbega intimba turagaya cyane abavuga ko jenoside itateguwe ubihakana azaza tumubaze cyagiye batwikira imiryango kuko amashini ye kwa mutiza intare icyo babahoraga namubaza y'imiryango yacu yari ituye intendere kwa gashozi bwa no kwa gasagure aho bagiye aho wameneshaga babajyana sibwo se muzehe Simiyoni Mashana na mukecuru Kamashara Konsesa bishwe twe duhamya ko jenoside yateguwe kandi abo bakabakoreraho igerageza abishwe muri icyo gihe bose nka Kayonga wari utuye igikomero Gakwerere n'umuhungu Rurangwa wari umwarimu Matias wari utuye igikomero Bizimana na Mukitarisisi Mutimura mwene Sange n'imiryango y'abavuvu bo kwa Nyarukemba na muzehe Mupagasi Karaveri abo bose turabibuka kandi tubahoza ku mutima imigezi yacu nka Nyagako Nyabarongo Kabuba Gisozi na Migurama yose yari yuzuye imirambo y'abacu misozi twiza nka Gikomero na Ntendere Kabuba na Mbiriri naho hari huzuye amaraso y'inzira karengane nyiri Nyarusange ndibuka muzehe Mupagasi Karaveri wiciwe Gasave n'umufasha we mukecuru Nyiramunyogote Pasikazi bashyize mu musarane mu ntango akicwa urubozo nk'umugome kandi twese twari tuzi urugwiro yagiraga Imana ibahe iruhuko ridashira kuva kera mu myaka yo hambere 5 n'9 n'73 Nyarusange hakorewe igeragezwa baratemagurwa baranatwikirwa abenshi bashyirwa muri Nyabarongo abagize amahirwe yo gusigara abenshi bahunze gakondo kuko bari bakomeje gutotezwa Nyarusange mbese uraho misozi myiza Rabizi kwa duja gahinda Ariku yomusi naje kuboza Rabizi kwa wanje wahashize Ariko sini yeze muzinu kwa Iteka zanya za kubimuka Urabizi kwa raba zira nenge Turakwibuka karemanye batwitse Nibo bakagushyira mu musarane Ubayiza wiciwe Nyaruhora Nawe turamwibuka Muganga Nyirabanginya Marita wari ututse Mukoma agira ngo wende Nyarusange hari ubuhungiro agezeyo baramwica bamwica nabi bamujisha uwo ahetse nuko bamushyira mu musarane umubyeyi wacu arigende turakwibuka nawe kaza ubwenge wiciwe Gasave abo bose tuhoza ku mutima kwibagirwa ntabwo bishoboka turibuka Nyirafaranga Suma na Gafaranga Sumani bene Ngarambe turabibuka bazize akarengane bakuye igikomero bicirwa imbiribi twibuke n'imiryango y'abazigaba Munyawera Larisi Ezekiel Kwitonda n'umuryango wa Ntaganda n'umuryango wa Seremani abo bose Imana ibahe iruhuko ridashira turibuka abasinga bari batuye mu Kabanda turibuka abashambo bari batuye mu Tutu na Mataba turibuka abega bari batuye mu Musavi Kanyinya n'abari batuye imwaka ubu hahindutse mwotsi twibuke Ntaganda wiciwe mu Ngororero Donatira washyizwe mu musarani igikomero Diyo Nizi Kananura washyizwe mu Rwinda mu Rusave Muzehe Kigenza n'umuhungu we abo bose turabibuka Karise Tiene baciye amaboko bakirwa bamutemberana ngo bamwambitse jire baka
bakamushyira mu musarane ari kumwe na Gregoire n'umwana we bavuga ngo bamuhaye umugore. Abo bose ntabwo tuzabibagirwa, bari mu mitima yacu. Turibuka abari batuye Ntindiri na Ntenderi, abari batuye Gikomero na Mbiriri, abari batuye Ngoma na Kabuba, Rutagengwa wari umufurere, Alphonsine Mukarusagara, Murenzi Alexis, Gahutu Karaveri wakoraga mu Isarumara, Kimanuka, Celeste Twagira Umukiza, Rurangwa Vedaste na Rutagarama, na Marenganya nawe turamwibuka. Ntabwo bose tuzabibagirwa. Reka twibuke imiryango y'abana n'abaka bari batuye Ijabiro, abasinga baho nabo ntitubibagirwa. Twibuke abaka bo kwa Muzehega y'Igisimehu, ababisha bamutsinze mu Kabiha, twari tuzi ko ari umusaza w'imfura cyane utaragira ngo yanduranyaho. Twibuke Marshal Charire wigaga mu mashuri yisumbuye muri Apapi, we yari yahungiye i Kabgayi, nyamara ntibyamuhira bamwuriza bisi bamujyana mu Ngororero bamutsindayo. Damaseni bafatiye Ijabiro bakamuvanamo umutima, babanje kumutemagura, nawe turamwibuka. Turakwibuka Mediatrice yishwe nabi, ukagenda utagira icyaha, urukundo rwawe duhora turwibuka, ntabwo tuzibagirwa urugwiro rwawe. Abishwe urupfu rw'urubozo namwe ndabibuka. Ndakwibuka Mukarugwiza Felicita, bishe babanje kumuca amabere bakabona kugushyira muri Nyabarongo, n'abana bawe mwajyanye batanu turabibuka, Gasana Celeste na Kanzayire Rari, Gasingwa Narcisse, Muka Gasana Frotata, Muka Karara Serafina, abo bose ntituzabibagirwa. Tuzakomeza twibuka iteka ryose. Tukiri Icukiro twibuka umuryango wa Ruhumuriza Pangarasi wari umusinga mukuru, abenshi bamwitaga Rugabisha Birenge. Turibuka umuryango wa Butunda Simeoni washyizwe mu mwobo ari muzima, n'umufasha we Nikuze Ziripa nawe turamwibuka. Abana banyu Kayiranga Janvier na Mukakiri Tamari nabo turabibuka. Turibuka umuryango wa Rutazihana n'umugore we Mukariyonga n'abana babo Ananiya na Harerimana. Twibuke Mbonankina Karori n'umufasha we Ngerina, Kamunya Yohani n'umufasha we Mukandinda Primitive, Gafafari n'umwana we nabo turabibuka. Rwirangira Alexis n'umufasha we Mukakiza, Uwamungu n'umufasha we n'abana, Mushashima Kurata n'abana be batanu nabo turabibuka. Wowe wasigaye utagira umuryango, ndagusabye ntuzigere wiheba, niyo wabura uwo kuguhoza, ndagusabye uzakomeza ubutwari. Kwibuka ntibigatume wiheba, ahubwo bijye bituma wiyubaka, icyizere cyo kubaho kirahari, humura ntuzongera gutotezwa. Uraho Nyarusange, mbese uraho misozi myiza, ndabizi ko duhuje agahinda, ariko uyu munsi naje kuguhoza. Ndabizi ko abanjye bahashize, ariko sinigeze muzinukwa, iteka nzajya nza kubibuka, urabizi ko ari abaziranenge. Umuryango wa Murenzi Naftali, umuryango wa Sebukayire, umuryango wa Musoni Elias, turibuka kubw'Umukiza Ziyeri, ntabwo tuzamwibagirwa. Umuryango wa Gashongore Danieli n'abana be batatu, mukecuru Mukamusoni Maria, Nyiramafaranga Dansira n'umukobwa we Yankurije Francoise, Ntagwabira Kazimiri n'umufasha we, Nyamurinda Kariste twitaga Bizuru, twibuke na Nyamurinda Celeste na mushiki we Liberata wari umuganga muri CHK. Turibuka imiryango yacu y'abagunga, umuryango wa Rwamatwara Alphonse n'abana be, umuryango wa Rutanga Petero n'umuhungu we Kabanda Didasi, abo kwa Kayihura Karori n'abana be, Nyamwana Auguste n'umufasha we Karemera n'umufasha we Veronika n'abana babo, umuryango wa nyina wa Pagasirangwida n'umukobwa we Cesaria bajyanye n'umwuzukuru we Nyarikerege. Turibuka umuryango wa Boniface Ndereyimana n'umubyeyi we Matilda Mukambayiza. Turibuka Munyawera n'abana be, ntabwo tuzabibagirwa. Turibuka umuryango w'Abahungi wari utuye Igikomero, turibuka umuryango w'Abanyange wari utuye Nyanza, turibuka abato bari batuye ku musozi wa Nyarusange, Muzehe Paul Mihigo, nawe ntituzakwibagirwa. Imana ibahe iruhuko ridashira. Twibuke imiryango ya Ruhebera Patrice, umuryango wa Nkaka, umuryango wa Urambye, abo kwa Rutabobo Yarisi n'abo kwa Nyamwana, abo kwa Nyaburanga n'abo kwa Twagira Yezu Karabudiyane n'umuryango wa Mucyo Tarisisi, umugabo wa Kigeli wari umusore, mwese turabibuka tubahoza ku mutima. Abana b'Ijabiro, abaka b'Ijabiro, abega b'Icyiciro,
abanyiginya n'abanana bari batuye ikiciro abakongori bo mu gihinga abasinga b'inyarushubi abo bose turabibuka ntabwo tuzabibagirwa abagesera biremera n'abatare b'inyarusange abatenkingi bo mu cyandage abatuye bari batuye ikiciro mwese turabibuka imana ibahiruhuko bidashira twizera ko muri kumwe n'iyabahanze reka nibuke abacu bari batuye ivugo umuryango wa Kalisa Stefano Ribera wari umusore wari utuye mu cyandage Kayihana Suzana nawe turamwibuka turibuka Kiromba Kiromba Nikodemu n'imvuga twaramukundaga cyane turibuka Michel Mundege n'umufasha we Mukamana na Bernadette Nadine Uwanyinigira n'umuhongerwa na Gonzague abo bari abana babo nabo barajyanye twibuke Rwibasira Pascal Mwene rwa Bidadi bamwicanye n'abana babo Turibuka twagira Yezu Alphonse na bashiki babiri Makurata na Spence na mama wabo Leo Kadiyagira Vikari turibuka Kwangoga Michel n'umukobwa we Tanazia abo bari abatari Sanje besura wani sasimiza ndabizi ko duje agahinda ariko uyu munsi naje kukuza ndabizi ko wanjye bahashize ariko sinigeze muzinukwa iteka nzajya nza kubibuka urabizi ko ari abaziranenge turakwibuka Marisa na Mukamusoni wari utuye mu cyandage turakwibuka Clotilde wataye umusarane Monica nawe ntituzamwibagirwa Felix Gatera nawe turamwibuka Rafael Ntoranyi n'umwuzukuru we Emmanuel namwe ntituzabibagirwa Ruhamiriza wiciwe Gahogo Leurage Matabara Mutwa Kirimeni n'abana be babiri Mutegoraba mwene Tarihinda mwese turabibuka Uwamba Elizabeth Nazari na mwene nyina Yakobo abo ni abatari bakaba bene bica mu irango turabibuka Imana ibahiruhuko ridashira turibuka Ndanguza wari utuye Cukiro n'umwana we bajyanye Simeho Gahigi n'umuhungu we Damasenti nabo turabibuka turibuka Ishari Mwene Ezekiel Kamanzi ntabwo tuzamwibagirwa maze Uwiteka Mana abo bose bashyire hafi yawe tuzi ko ari intore zawe turibuka Agasozi ka Nyarushubi kari gatuwe n'abasinga benshi barashize umusozi wa Remera wari utuyeho n'abatobo nibo barashize maze Uwiteka Mana abacu bose bakira hera uraho Nyarusange mbese uraho misozi myiza ndabizi ko duje agahinda ariko uyu munsi naje kuguhoza ndabizi ko abanjye bahashize ariko sinigeze muzinukwa iteka nzajya nza kubibuka urabizi ko ari abaziranenge